uko mubibona turi mu karere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo akagari ka Musave aho turi muri mudugudu wa Rugando aho turi muri operation yiswe nange birandeba igamije guhashya COVID-19 ubu bukangurambaga rwose bugomeje gukorwa bashishikariza abantu kubahiriza amabwiriza yo gukumira COVID-19 harimo gukaraba intoki kwambara agapfukamunwa neza guhana intera no kwikingiza byuzuye kugira ngo tugomeze tubashe kugera ku ntego yo guhashya iki cyorezo cya COVID-19 ubuzima bukongera bugasubira ko bwari buri rwose urabona ko bambaye neza cyane bambaye neza ubona ko babukereye aho mu migongo yabo handitsemo operation nange birandeba rumva ko nawe bikureba uherereye COVID ntago yashwa n'umuntu umwe twese turasabwa kubigiramo uruhare urabona ko rwose ababyeyi bakenyeye babukereye muri iyi operation nange birandeba yo guhashya icyorezo cya COVID-19 urabibona rwose urubyiruko abanyeshuri barimo ku nzego zitandukanye yaba kuri secondaire cyangwa se mu mashuri y'incuke urabona ko byitabiriwe rwose urabona ko byitabiriwe aho uru rugendo rugamije gukangurira abantu gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 operasiyo nange birandeba birandeba rwose aho dusabwa guhashya COVID-19 tugomeza kubahiriza ingamba zashyizweho zo kwikumira turi ni mu mudugudu wa Rugando aho ubona babukereye rwose uhereye ku bana bato urabibona bana bato babukereye urabibona rwose ko ari igikorwa cyitabiriwe ku mpande zose yaba batoya cyangwa se abakuze aho ari ukugenda dushishikariza abantu bose gukomeza kubahiriza izi ngamba zo kwirinda COVID-19 agapfukamunwa kukambara neza gukaraba intoki guhana intera ndetse tutibagiwe no kwikingiza byuzuye gafata inkingo eshatu aba banyeshuri turi kumwe murabona nabo kuri Ecole des Anges de Musave aho bari muri ubu bukangurambaga rwose urabona ko ari abanyeshuri bakeye bameze neza bahagurukiye kwamagana COVID-19 amazina yanjye ni Gatsinzi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Musave rero bafite imidugudu itanu uyu munsi turi gukora muri rusange nabwira abaturage batuye umudugudu wa Rugando ndetse n'akagari ka Musave umurenge wa Bumbogo ndetse n'abadukurikiye bose nuko umurenge wacu wa Bumbogo wateguye amarushanwa bise operation nange birandeba iyi operation nange birandeba ituruka ku marushanwa umurenge wacu wa Bumbogo ndetse ariyo mudugudu warimo muri gahunda yo kurwanya COVID bise one stop y'umujyi wa Kigali iyo operation y'umujyi wa Kigali umurenge wacu wa Bumbogo wabashe gutwara igihembo gutwara imodoka gufatanye n'umujyi wa Kigali na polisi yari yatanzwe gutwara igikombe ndetse n'iyo modoka gutwara umurenge wacu wa Bumbogo nyuma yaho umuyobozi uyobora umurenge wacu wa Bumbogo yahise nawe ategura amarushanwa ku rwego rw'umudugudu kugira ngo imidugudu 33 ijye mu marushanwa operasiyo nange birandeba kugira ngo turusheho kurwanya COVID kuyirandura mu Rwanda ndetse no ku isi kugira ngo tubashe kugira neza rero muri ibyo bihembo iyo mudugudu wa mbere uzafata moto wa kabiri ni laptop ndetse n'ibindi bihembo uko imidugudu izagenda ikurikirana rero
niyo nyungu ya mbere nyungu nuko abaturage birinda covid 19 nyungu ya kabiri nuko uyu mudugudu uramusubaye wa mbere baba dufite moto izacunga umutekano zafasha kujyana makuru ku gihe zafasha kugera ku muturage by'umwihariko re niyo nyungu ya mbere indi nuko abaturage bacu mu mudugudu wa Rugando bwa kwirinda covid 19 nkuko bibonye hatangiye urugendo ku mashuri wabonye ko harimo abana b'incuke abana bo muri secondaire abaturage komite y'umudugudu abafatanyabikorwa pasiteri bishe ko ijambo yavuze yashishikarije abaturage bafite imyemerere batari bafata urukingo bishingiye ku myemerere bavuga na Kristo yabashije kubigisha ijambo ry'Imana bereka ko kwikingiza ari ubuzima ari isoko rero nabwira abanyarwanda bose by'umwihariko abaturage batuye mu mudugudu wa Rugando ko iyi gahunda yo kwirinda covid 19 yakomeza ariko tuzirikana ko ari bihe operasiyo nange biranga ntabwo ari covid gusa harimo n'ubuzima buri sosiyale akazi ka buri munsi gushishikaza abaturage kugira mituweli ejo heza kwiteganyiriza igihe kizaza bari kugira mu zabukuru ikindi harimo kurwanya akajagari mu myubakire urabona ko turi mu nkengero y'umujyi kugira mituweli de sante kugira isuku aho batuye gusubiza abana ku ishuri ndetse n'izindi gahunda za rezo zose ariko muri aya marushanwa amanota menshi agaruka kurwanya covid 19 kugira ngo abanyarwanda bose bidagadure babashe kugira akazi kabo neza yumva icyo nabwira abanyarwanda naho bari mu gari ka Musave gukomeza kurwanya covid 19 cyane ko mu midugudu yose aya marushanwa arimo no mu midugudu yose kandi ya Musave yose yayitabiriye numva ariyo makuru nasangiza abanyarwanda batuye mu midugudu wa Rugando no mu kagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo by'umwihariko bateguye amarushanwa kugira ngo aya marushanwa azabashe kugira neza murakoze cyane nitwa Uwimbabazi Makire umuturage utuye mu mudugudu wa Rugando kagari ka Musave umurenge wa Bumbogo nyuma yo gutegura iki gikorwa cyane ko atari ubwa mbere tubaye mu mudugudu wacu kandi icya mbere nacyo cyabyaye umusaruro ukomeye cyane kuko twashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo abaturage bose babashe kwirinda covid 19 ubu rero rwanda mu cyiciro cya kabiri kugira ngo turusheho kunoza icyo gikorwa kuko twabonye ko cyabyaye umusaruro kubwiriza abaturage gukomera kuko kugabanuka gusa niko kuvaho burundu tukababwira ibyadufashije kugira ngo covid igende igabanuka harimo gukaraba intoki neza amateka amara batugakora neza guhana intera kwishyura dukoresheje ikoranabuhanga ndetse no kwikingiza